ugasanga bamwe ntibabishaka bumvishe amasezerano yawe aho utagusengiye ngo sohore bakirukanka kujya kubizirika ngo bitazaba undi se wazirika icyo Imana itaziritse ibabera ikimenyetso cyo kubahamiriza amen amen uyu mubembe yari afite kwizera amen uyu munsi wa none Imana iradukiza ibibembe tumaranye iminsi hari ibibembe umaranye iminsi amen ibyo bibembe umaranye iminsi ntabwo uri bubisubize Yesu Kristo ubwe yiteguye kugukiza ibyo bibembe amen uyu murwayi yabonye Yesu amugendaho aravuga ati Yesu wabasha kunkiza amen washaka wankiza kuko ndababaye mfite agahinda kenshi simbasha kugera aho abandi bari ariko ubashije kunkiza haleluya haleluya nakwishima najya njya mu rusengero narangiza nkakubyinira najya njya mu rusengero nkagucurangira haleluya haleluya najya nkuvugira abantu benshi bagakizwa mana wabasha wankiza uyu munsi wa none Imana igukize ibibazo maranye igihe ubukene maranye igihe gisuzugurira maranye igihe haleluya haleluya uyu munsi wa none Imana ibigukize kandi Imana iri bubigukize Imana iri bubidukize amen amen Yesu aramubwira ngo ndabishaka kira amukoraho amen kwahera ko arakira arangije aramubwira ngo kandi ugire ubibwira ariko njyewe Jeannette nkoze ikintu reka nkora akantu gatoya wenda Imana imbwira ati humura umuntu humura umuntu ese kora kuri uriya muntu urwaye kanseri byonyine arahita akira iyo bimbayeho mpita ngenda mvuga nti nakijije umuntu ni njye wakijije umuntu amen ni njye ntabwo avuga ko ari Imana ahubwo atangira kwihimbaza akavuga ni njye wakijije umuntu haleluya haleluya ni njye wamukijije nyamara ntazi ko ari Imana yakoraye muri we yamara gukorera muri we Imana igakiza wa muntu ibyago n'amakuba igakiza kanseri igakiza sida igakiza ibibe ni Imana ikiza haleluya kubisa Imana ni Imana ikiza ahubwo Jeannette nyise hano ko nabishoboye amen amen ngo arangije kumukora amaze gukira aramubwira ngo ntubivuge ariko reka mve hano gusa gukoze ku mutwe wenda wari urwaye umutwe ndajya kuri televiziyo cyangwa kuri radiyo ejo kuwa kane nakijije umuntu umutwe pasita ndabeshya siko bavuga nakijije umuntu umutwe nakijije umuntu kasekada ntabwo ari wowe ni Imana yamukirije muri wowe amen ni Imana ni marayika waje gukoraho haleluya ashyira umuti ku kiganza cyawe umukoraho arakira ni marayika ni Yesu Kristo wamukijije ntabwo ari wowe kera ashize nk'imyaka itandatu irindwi ntabwo mwibuka neza umuntu yigeze amamagara arambwira ati rero mfite ikibazo mu mutwe basanze harimo akabyimba kandi ntabwo nkibasha gukora ndababara cyane mfite uburibwe bukomeye burenze amen arangije ajya kwa muganga arambwira ati basanzemo kanseri ndabwira izere dusenge urakira uwo mukobwa yarakize bavugaga ko atazakira Yesu Kristo aramanuka aramukiza amen ariko si njye wamukijije Yesu Kristo wamanutse amukoraho arakira amen n'abandi benshi Imana yakigirira neza bakabyara batabyaraga umuhanuzi akamubwira ati wowe ntabwo uzabyarana n'umugabo wawe uzashaka undi mugabo amen kandi wareba ukareba abantu bari washye n'abantu batasenya n'abantu bigererayo nta nubwo byakunda ko banasenya ubwo yaba ari satani nyine ushobora no gusenya bakagusubiranya ku ngufu bitewe n'impamvu runaka wagira ati ariko Imana irambwiye ngo uzabyara ariko ntabwo uzabyarana n'uriya mugabo kuko byararangiye ndamubwira uzabyara amen icyo gihe twasengeraga hano mu gakinjiro mu kindo
ndamubwira uzabyara ntuzabyara umwe ahubwo uzabyara benshi ahubwo uzakurikiza mu uzakurikiza umuhungu ndamubwira ngo uzabyara uzabyara humura uriya ni umugabo wawe nta wundi mugabo uzashaka uriya ni wo wawe amen nibyo birirwa babwira ugiye gushaka undi mugabo ufite umugabo ugiye gushaka undi ariko imana ikwihangane uri mu kigeragezo uri mu ishuri uzahemerwa ibyo utakoze amen amen none se mbabwire nani uzahemerwa icyo utakoze emera gutuke emera gukubite ariko hariho umunsi imana izarambura ikiganza ikamubwira ati wikubitira umwana ahubwo imana ikamukubita wari ubizi ko bibaho bijya bibaho imana ikora igitangaza arabyara Imana imuha abana umuntu wa mbere imuha n'uwa kabiri uwa gatatu turamwiteguye tujya duhura akambwira ati abana bawe ntabwo ari abanjye ni aba Yesu amen amen n'abamaze imyaka 20 barabyara n'abamaze imyaka 30 barabyara hari uwonzi wari umaze imyaka muri 40 tukajya dusenga tukajya mu buvumo tukajya mu butayu arabyara amen kavuga ati se Jeannette ko mfite ubutunzi nzabusigira nde nzaburaga nde ninde ko nta mwana mfite mu nda imana ikamubwira ati uzabyara umwana w'umuhungu uzabyara ntabwo imana izagukoza isoni sinamuvuga arazwi ariko imana yamuhaye umwana harabyara amen haraba imana yagikura ku gisasiro cy'uburwayi haraba imana yagisura abapfuye bakabaho amen amen tega haleluya iyo bikoze niyo yabigukorera ukava mu gisuzuguriro urimo ukava mu gutukwa no mu gusuzugurwa ukava aho uburwayi bugakira kanseri zigakira ibibyimba bigakira impyiko zigakira umubiri wawe ukongera ugasubira kuba muzima umutwe ugakira ingingo zose zikaba nzima ukaba muzima amen yesu ashimwe umuntu akitonda akakureba uko umeze n'uko uteye akakuroga akakuroga ngo upfe ushingure ariko ntazi icyo imana yakuvuzeho amen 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 haleluya haleluya hano hanze hari abantu babi hari abantu batumwe na satani ariko twe dusenge bakizwe amen mubereye imbuto bakizwe ntabwo uhemukira wowe umwerere imbuto mwereke ko Yesu agira neza mwereke ko Yesu atabara mwereke ko Yesu azamura agakura umuntu gucyaba akamwicazanya n'ibikomangoma hahandi yaguteza ibintu agasangura bitambutse ukaba muzima agatangara ariko uriya muntu ni igiki yishingikirije namugenzeho kenshi nashatse kumwica kenshi naramushakije biranga akareba akabura inzira abicishamo ariko imana yaramyishe urunisi yigatabara kuko ari inyambabazi haleluya haleluya imana igitabara bakushajije byarangiye imana ikagutabara ikabikuraho bakurwanyije imana ikavuga iti baho utafite ibyo kurya imana ikakugaburira ikavuga ngo baho haleluya haleluya hamwe ubona ukaba imana ikururuka ikavuga ngo baho warangiza ukabaho nawe baho rero ndakubwiye ngo baho haleluya nubaho kuko imana yemeye kubaho haleluya nuture usagambe kuko imana yambaye yuko byose biba inzu imana irazitanga ama etaje imana irayatanga haleluya haleluya bibiri gatanu twajyaga dusenga imana ikatubwira ngo itanze amazu itanze amamodoka izamuye abarokore amen ni ukuri imana ikabazamura hari abantu benshi twasengaga kwa mutesi nzi ko wowe ubizi wowe ntabwo ubizi twasengeraga kwa mutesi Kimisagara muri Jehova nisi imana iravuga ati habaye ubwoko bwanjye reka nkubwire abantu benshi yaba ari abo muri FDPR yaba ari abo mu madini atandukanye imana yarabatabaye bamwe ibaha amazu abandi ibaha amamodoka abandi ibaha kuba abayobozi abandi ibaha kujya hanze mbese irabikora irabazamura ariko abarangije basubira inyuma baragwa mana niba ukorera igitangaza aho gusubira inyuma egera imbere amafaranga ntakagushuke ngo akugushe
bakabone bakagushuke ngo bakugushe haleluya bakabone bakagushuke ngo bakugushe ufite imana yaramije urunisi itegeka bikaba yavuga bikagira gute igakomera imana nyamana imana yaramye yaturamye twebwe twese kugira ngo tuyigirire umumaro kuyigirire umumaro nukure nukubwiriza abantu ubutumwa bwiza nukufasha abakene kandi ufasha ufashije abakene ubugurisha imana amen uzifashije umukene ubugurisha imana none se wowe muri iyi minsi bimeze gute uri gukiranuka nk'uko biri uri gufasha abakene nk'uko biri nturi kwirwanirira ugira wisuzume mu mutima wawe umva hari aho waguye wavuye ukagwa wihariye kimana uti mana mbabarira mu mutima wawe kimana mana mbabarira ufite ibiryo urabimena abandi baricwa n'inzara hari ababuraye gatatu hari ababuraye kane wowe imana kugiriye ubuntu wawe umufuka w'umuceri n'uw'akawunga abakozi bari kubimena kandi ntubagira inama babwire hariho ubukene none ko imana ari guhari ukabimena uzayisaba iki ni igihe cyo uzongera kuyisaba nyamara ibyo bari kumena wakabihaye za mibobo ziri kurara mu iteme wakabihaye ba bakene badafite icyo kurya bakarya haleluya kandi iyo bariye kurya imana iba ibiriye hari akantu nakinnye gatoya amen nakinnye gatoya tugiye umudamu umwe agiye gutekera imana amen aragenda arayitekera imvange ati mana wanyimye umuceri wanyimye inyama none rero izi mvange ngwino tuzisangire wumve uko ziryo ateka rwose reka sinakubwira nkaca n'umukene ntasuzugura n'ukuri kw'imana ariko umuntu imana imubabarire yihane barwa imirimo twakoze twebwe ubwake amen tena haleluya haleluya tena haleluya haleluya tena haleluya haleluya dukiranuke mukiranuke tuzabone iherezo ryiza mana ishaka ko dukiranuka mana ishaka ko tugendana nayo twicishije bugufiya amen kuko imana iradukunda mana dufiteho umugambi baramubwira ngo washaka wanize yesu aramubwira ngo ndagukijije ariko ntubivuge none jeannette ndamara gusengera umuntu mbonye wenda hari akantu gahindutse singe bagusengeye se utambi nk'uturo zakuvuma abantu ukora basigaye baba abahanuzi niko dusigaye tubona zakuvuma ntawuvuma uw'imana itavuma ntabura akariho uw'imana itarakariho ugasanga aritotomba yewe sinasengeye jeannette sinasengeye kankwanza sinasengeye kanaka n'akana ntibamaze gukira ntibanyibagiwe none se ubundi bakwibuka gute imana itakwibutse n'indi wakwibuka imana itakurengera n'indi wakurengera amen ushobora no kugerayo ibiryo bihiye akabikwima kandi ubibona kubera ko imana ntabwo yabyemeye ko ubibona amen amen uracyari mu ishuri ihanganira ishuri urimo numara kurisohokamo haleluya uzaba umeze nk'isahabu yakorewe mu ruganda rwiza kandi iyo yatunganyije ngo igire umumaro uzarebe izahabu batunganyije iba imeze neza pe bayitunganya mu maherena muri shenete ukibaza iki ni cya kintu cyavuye mu butaka ko cyasaga nabi ukabona birabengerana kubera iki bayicishije mu ruganda kuri ponseze nawe imana iri kugucisha mu ruganda ca mu ruganda neza amen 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 tena haleluya ca mu ruganda neza ihanganira igicuku tegereza igitondo inkoko yawe ikitarika amaherezo ruzacya ntabwo imana ubwayo izagukoza isoni haravuga ngo genda utange ituro ryo kwihumanuza ariko akivaho arabivuga aravuga ati nahuye n'umugabo bita yesu yangije urumva nawe mpuye na yesu ntabwo nabiceceka nabivuga amen icyo nanga ni uko abahanuzi twihimbaza oya tubwire imana nikore igitangaza twigendere hari n'aho ngera bakamwe waradusengeye gutya ntabwo mbizi kandi koko simba mbizi kuko sinabika iby'abantu ijana oya niba duhuye sindi bumenye ko twahuye none se ubundi ndajya kugushaka wige imana yakoze nishimwe ishimwe ni iryawe
nibigaga ariko kwinakora tubibone amen niba tugikintu gisohora babibona ko ari imana gishohora ico kintu turi kwifuza muri no mezi naca kintu turi gusengera amen naho kukubwira mahu ibintu bitazasohora ntacyo bimara nakwihore amen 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 tabara mungu nzagukorera iki kwezi kwa gatanu itariki zini ntabwo byemere kewa nkunda nimba imana ingiye mvuge nigendere ibindi nirindeba nta nubwo tuzashaka sunkuye he na telefone ko nyitaba gake ndabeshye nena guhamagara nyitaba gake nkunda ngo dusenge turangiza niciye nibisohora uzajya gushimira imana ese uza kunshimira njyewe ndi imana nashaka ko twezwa gusa ibindi byose ntibikureba ntibindeba twebwe n'ukwezwa tukaba umutaka w'imana haleluya imana ikadukoreramo imirimo n'ibitangaza kandi imana ibona wejeje iranezerwa iri mu ijuru irakugabira ndavuga ati kandi kandi nejeje reka muhe imodoka pasiteri kamanzi yanejeje reka muhe amafaranga ariko usiko anje yanejeje reka muhe inzu mbonye ari cyo kintu akeneye reka muhe inzu yanejeje reka muhe urugo anezerwa yishime amen ariko imana yamara no kutubwira ugasanga bamwe ntibabishaka bumvisha amasezerano yawe aho utagusengeye ngo sohore bakirukanka kujya kubizirika ngo bitazaba undi se wazirika icyo imana itaziritse Amen. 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 Haleluya. Wowe kiranuka. Nibaza amasezerano wakiranuka. Nibaza amasezerano nakiranuka. Imana iduhana umugisha. Kumva Imana aramukijije abamuze. Reka nkubwire. Ibibembe ufite Imana ije kubigukiza byose. Cyaba kimwe cyaba bibiri cyaba bitanu. Gishaka ufite ije kugikukurira ntabwo ufite mu rwije kuzivanga bigerageza ufite ije kubikura mu kazi wabuze uwagutabara haleluya haleluya ufite ubuke wabuze uwaguha n'igiceri cyatanu ariko dufite imana ije kukurengera ije kukumara umubabaro ije kugusetsa haleluya haleluya wowe icyo usabwa kirana imana iduhana umugisha yadutuye imitwaro yaduhetamishaga none tugenda twemye yadutuye imitwaro yaduhetamishaga none tugenda twemye amashyamba yadutuye imitwaro yaduhetamishaga none tugenda twemye I'm a machine. I am.
I am a sweat.